ndashaka abansobanurire amategeko y'u Rwanda ari kiri yarasobanutse ese ndibaza amategeko y'u Rwanda ko nzi ko ngiyo nibeshye nka ryica hari ibihano mura nabyo ese leta yo yigisha amategeko yashyizeho iyo bigenda bite cyikindo shaka nzagisobanura nyumve we na nk'umudepute akinsobanurira kandi mfite ikibazo ubundi kigihugu cyacu kirimo abadepute ntago tukifuza u Rwanda rw'amatongo batubabarire rwose niyo bampa inzu tureke niyo shamburete niyo nazagura indi cyangwa iki ntago nzishimira inzu nk'iyo nari mfite mu buzima ntibizabaho n'umunsi n'umwe kabone yuko ibi wenda iyo biza no kwihuta ntibirambirane nk'uko byarambiranye wenda ntiduhure n'ibibazo nk'ibyo turi guhura nabyo wenda twari kubyakira bitatugoye ariko uyu mitima yacu ubu yararangiye ntago nzi ikintu cyatuma leta tuyibabarira mbahaye ikaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi rwose muri abantu b'abagabo turabashimira cyane umusanzu wanyu mudahema kutugaragariza harimo no kutwereka ko turi kumwe mu biganiro bitandukanye hari uburyo rero mwahisemo gukurikira ibiganiro byacu tunabasaba kugira ngo mukore subscribe kugira ngo biborohere kujya mubona amakuru yacu mu buryo bworoshye kandi butabagoye butanabasaba kwirirwa mushakisha amakuru yacu mukora subscribe turabashimira cyane niyo mpamvu rero dukomeza kubabwira ngo mukomeze mugire ibihe byiza cyane kandi mukomeze mugubwe neza nero twamaje kubona ko muri inshuti nziza kandi rwose turabibashimira mukore subscribe abatarayikora hanyuma mukurikire ibiganiro byacu mu bisharinge bugeze ahantu hatandukanye kuri inshuro rero turi kumwe n'umugabo ari imbere ya kamera Emmanuel nagira ngo wibwira abadukurikiye neza mu buryo usobanutse amazina yawe naho uturutse hanyuma tuganire nawe nitwabayahore Emmanuel nahoze ntuye mu kagari ka Nyarutarama mu mudugudu wa Kangondo ya kabiri umurenge wa Remera akarere ka Gasabo umujyi wa Kigali ariko twaje gukorerwa akarengane n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo n'umujyi wa Kigali akaba ariyo mpamvu nicaye hano ngira ngo nkavugeho duse nk'abatabaza dutabaza umuyobozi mukuru wacu w'igihugu abe yadutabara 2017 mu kwezi kwa cyenda twagejejweho umushinga wo kwimuka aho dutuye batumenyesha ko tugiye kwimurwa tugahabwa ingurane ntago batubwiye ingurane niba ari amafaranga niba ari insuyanga ari amafaranga batwe ko aho dutuye hagiye bitewe agiye kurirwa ibijyanye n'ibinyungu rusange baraza baratubarira bamaje kutubarira magena gaciro aje twitege kubona amafaranga tubona ku igena gaciro haje handitseho inzu busanze ntitwabyishimira ntitwabyemera bagerageza kutuganiriza batubwira ko tuzagenda tuganira uko iminsi igenda yicuma icyo dushaka bazakiduha ubu rero izi saha akarengane mfite nkaba nsangiye n'abagenzi banjye turi imiryango 77 nkaba ndimo n'abaza perezida wa repubulika twabereye n'akarere ka Gasabo baduha amagena agaciro batwandikira kuko agaciro k'amafaranga k'imitungo yacu amafaranga bashyira mu magambo batwandikiraho nyuma ko dufite ingwara z'inzu mu busanza mba nandikira akarere ka Gasabo ngasaba ko njye bitewe n'umuryango mfite inzu bampaye natayikwigwamo banyandikira indi baro babambwira ko nk'uko amategeko abiteganya tuzumvikana ku ngurane yanjye hari n'ingingo bashyizemo ngo hari ingingo ya 35 yo kwimura abantu ku nyungu rusange bashyiramo ivuko ivuga ko iyo umuntu yimuwe ingurane ye ishobora kuba amafaranga cyangwa ikindi kintu bumvikanyeho iyo baro barayima kare kasaba gateraho kashe ariko ubu ndi kurara hanze mbitse impapuro nari ntuye mu nzu yanjye nari mfite abanyeshuri biga nk'ubu urugero nkanjye abana banjye bigaga muri prive bigaga ahantu heza bankwaga amata baryaga umuceri mbese nari mbayeho neza nk'uko mbishaka ariko ubu ntago nyibayeho neza ubu mfite ikibazo amashuri agiye gutangira abana basiga muri leta bagaga muri prive ese basiga gute mbese mfite ikibazo gikomeye nk'abamaze iminsi tujya ku murenge tujya ku karere nk'ubu bagize bacya bafata ubukode babuha bagenzi bacu bo haraguru twebwe bo hepfo basenye mu kwezi kwa 12 nta bukode baduhaye neno ngiye nkatabaza nibaza senya kubaha perezida wa repubulika ni we ndi gutabaza nk'uko akemura ibibazo byose byananiranye ikibazo cya Kangondo ntarakimenya kugira ngo agikemure nk'ubu maze iminsi mubona ikibazo cy'ikipe bita Rayon Sports ese umuyobozi wacu bamubwira ikibazo cya Rayon Sports cy'ikipe nibamubwira ikibazo cy'abanyarwanda bari kubara hanze
abanyarwanda abana babo batari kurya bari kubwirirwa ari leta bakwiye mu mitungo yabo twe bikatuyobera turashaka ko mudukora ubuvugizi tukumva ikintu nyakuboha avuga ku mitungo yacu bayasenywe kuko dufite amagena gaciro akaturenganura n'umubyeyi arenganura abantu benshi dukeneye ko natwe yaturenganura nje nabonye rwose akye muri cyo cya Rayon Sport akivuga kuriya nkibaza ese turazi turazwe twebwe ntabwo tuzwe kangono nyarutarama ese twakoreye iki gihugu ku buryo kidufata gucya kikadusenyera kikatujugunya hanze mbo nagerageje mbere wenda utararenga aho ngaho hari ahantu nashaka ko hasobanuka neza uravuga uti ndatabaza perezida wa Repubulika ikibazo cyacu akimenye ese ntarakimenya ariko izindi nzego ko wagira ngo hari ntabwo cyabananiye kuko ejo bundi hari abaturage bafashe babajyana kubereka amazu babereka ayo mazu nk'aho nk'ingurane babemereye nubwo wenda bagaragaye ko batayishimiye ariko nteka ko utari mu batara yishimiye wenda ngo abari bwuvuga uti ikibazo cyarananiranye ubundi ikibazo cyanyu kuki muvuga ngo cyarananiranye kandi ubona ko leta iri kugishyiramo imbaraga ngo gikemuke bose nibuka itariki ndi mu itimu yari hagarariye igice cy'aho nuye basenye mu gihe kimwe ndi mu itimu yahuye na ministre kaboneka kiri ministre w'intebe ministre w'intebe tumugeza cyo yari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yari ministre w'igihugu aho na gisuzo twabonye twahuye na ministre ishaka muri biro ya ministre ishaka turi abantu 11 ministre ishaka tumugeza cyo cyacu ministre ishaka tubwira tujye gutaha ngo mugende mu mutubwira abaturage ijambo ryihumure ayo mazu mugaya ntabwo muzayajyamo ngiye kwakora ubuvugizi ubuvugizi ntabwo abaye twahubwo ubutubona inzego zose za leta aho kuturenganura ziri kuri kota y'umushoramari ese tukibaza umunyarwanda wakangondo yaragurishijwe tubimenye tumenye ko nta rwego ruhari tureberera turashaka kubimenya niba ministre yavugira umushoramari ntavugira umuturage ministre araza yagera kuri tere nkaransenyewe bakambwa ko ministre yavuze turashaka kumenya nyakubaha perezida wa Repubulika kurenganura abanyarwanda warengana abanyarwanda bakangondo tuzi ko nta kibazo kikunanira amatora dutora neza imiganda dukora neza bamwe turabacuruze dusora neza dukora neza nta turenganure none n'icyo gitumye nicira gikomeye cyane nasenyewe mu kwezi kwa 12 ndi mu bantu bahuye n'inzego zose zishoboka umunsi wo gusenyerwa wa mbere meya w'akarere ka Gasabo DPC wa Gasabo n'ingabo z'akarere n'umujyi wa Kigali twahuriye ku mashuri yaho dutuye ne yarambwira ngo Manuel hari uyu tuye ejo ntabwo uzaharara mbwira mayor wa Murangwa Steven nyakubahwa kugira ngo nazaharara nuko amafaranga wambari yarenga miliyoni 10 zinzimwe ubwo mfite zitandukanye nuko nzaba nayabonye arambwira ati Manuel genda ubike icyo n'agaciro ryawe icyo n'agaciro ryawe uribike uriya n'umutungo ukomeye tuzaguha ingurane y'inzu cyangwa ingurane y'amafaranga ndagenda ndaribika ubizi saha baraje bafata abagenzi banjye barabasenyera babaha amagena babaha kontara z'inzu mu busanza bazimukiramo twe n'abagenzi bacu nta kontara baduhaye meya uriya meya uriya mudamu umwari Pauline njye ndi mu bantu na Jorojeta barambwiye ati Manuel hamagara abagenzi bawe turabaha kontara z'inzu mu busanza bafashe itangazamakuru bafata bamwe muri twe bari bateguye basinyira amazu bamaje kubaha kontara barambwiye meya ngo Manuel ngihangane turagusinyisha nimugwa n'abagenzi bawe ntago badusinyishije bakomeza badukina gaterime tukibaza turarambiwe ubu bamwe ejo bahawe ukodi ntabwo baduhaye tariki 28 nkaba natabaza nyakubahwa perezida wacu niba nari mfite igipangu cyanjye mbayeho neza abana barya umuceri uwabana barimo barasabiza mu muhanda bamwe twarababuze urumva ni ikibazo nundi twarapfuye numva badutabara hakiri kare niba baduha inzu ese ko inzu nyirango nyemera amategeko avuga ko iyo ukorewe igena gaciro hakarengaho iminsi 120 uba gusubiza umutungo wawe iyo wa mutungo bagusenye niba guhe yangurane y'amafaranga wemerewe kujya mu nkiko amateka agakurikizwa nge ndabona igisigaye nuko nibijya 28 twagiye meje ubundi mu matongo baratwirukankana niturema katwirukankana n'ubundi ntabwo twahangana n'ubutegetsi turabwubaha n'ubuyobozi bwacu turanabukunda icyo tuzakora nta kindi tuzaregera imitungo yacu uragira uti ntabwo bigize batwitaho mwaganira ibiganiro bitandukanye ariko ubundi hari ahantu ni leta ihashaka cyangwa ni umushoramari kuki mutavugana n'umushoramari
wabakoreye ayo magena gaciro bo nje uko mbabona mbona namushora mari uhari ura mushora ni baringa hakuru mushora mari yaza ya abogamiye leta na kureta ize ibogamiye kumushora mari aho leta yabagamiye kumuturage kumuturage n'ubundi muturage ni leta leta n'umuturage iyo umuturage abayeho neza na leta bimeze neza mbuje mbona ura mushora mari na Denis Karera hagwa sinzi niba ari umushora mari nago mbizi ntago wajya kwimura abaturage ngo mutagirana ibiganiro aho bimura hose baramanza bakagerera n'abaturage bakavuga ati mushora muri akaza kabiyereka we yaje atubwira ko amasuri yacu atatu tura muri kangondo eh Denis Karera abagore bacu ngo barwaye imbaraga sabirwa bicaye nakazi bagira ngagiye kubapangira gakiriro kari akari hari abasenye hatanga imodoka 12 zacu ubu muri twese kweza turi gutega ntabwo gifite imodoka twarazigurishije turi gutega bite niki kuba leta ibyo yadukure byo kutwimura byatugizeho ingaruka kandi byakabaye bisubize kuri twebwe nkiteza imbere umwana akiteza imbere amafaranga bamaye nkaha mugenzi wanjye akazi ari kubutura abashumeri abadamu bataye abagabo abakobwa bacu bamwe babaye indaya abana babaye abajura byeta ko ari umubyeyi yatabaye ni ikibazo turababaye muravuga muti ntago dukeneye ziriya nzu amafaranga nayo bashaka kubabwa bati twayubakishije inzu bizarangira bite Ah, bo sinumva kuntu ngewe ndi mu bantu bavuga cyera kuri umushinga nkababaza ari gute umuntu umugenera igikorwa giye kumukorera ushije ikibanza mu bintu nabishaka ushyizemo fondation ibintu nabishaka ubatse ibintu atabishaka ubundi kwara nibaraga hato koko nibaraga hato bafata igiti baze twese bakuru n'injuru bajyane bashyiremo bigira inzira aho kuvuga ngo twuvika inzu bafasha abantu barakuru bajyageyo ngo bagiye kubereka amazu araragaraba zo yani biraro neze jerefite gipangu cyanje wibaze ngiye gutura muri chambrette studio byonyine amafoto turayafite turazisura wi ujye kwicara muri salo uciye kuri toilette eh hadiya harimo abaturage bakerye mu buzima bwabo ntago bazi ni kugura amazi bavoma ku masoko fata ya toilette umushizemo irasaba amazi umunsi amazi yazibye ya toilette zanzibe umuntu uko kurizica abantu iriya ni barinyo ya zamani bagiye gukora Eh nibarinya ya kabiri nge nabi babwiye ubushize. Eh twabwiye minister shaka. Iriya nibarinya bagiye gukora. Niba ashaka gutuza umunyarwanda neza. Fo ni wani gacurira amazu meza muri Vienna City. Batujyaniye batutuze neza. Bashaka dukope dupagaze kwatubariye tubishyura. Ndeho neza mu gihugu cyanjye. Ariko ubundi wa mugani icyo ni igitekerezo gishya. Mu babafashe bakabashyira nko mu yandi maza tarariya ya yo muri mu busanza. Mwayemera ku buryo wenda niyo yaba ari inzu bavuga bati wendi ni miliyoni mirongo itanu cyangwa miliyoni ijana mwazemera mukazajya mukora wa mugani mubona bishyura mbo ntabwo umunyarwanda wamushyira heza ngo abyange abanyarwanda dukunda kubaho neza dukunda no gutura ahantu heza tugira isuku tuba dushaka ko haba hari isuku impamvu tugira impungenge si uko twanze inzu uko zimeze bamwe muri twe nkangize isaha miliyoni zanjye zinyemerera gutura mu nzu ya kadasitere nziza cyane amafaranga yanjye bayafashe bakambwira ati twe kwa Dubai afite amazu agurisha miliyoni 20 Mbeta tuna saloni n'igipangu imodoka yawe yinjizamo ukambwira ati kwa Dubai kinyinya inzu ngiyi harabura miliyoni 5 ntazi pakaza nka zazishyura n'uyu hantu ufite security iriya ni nk'inkambi tujye tukazireba ariko ibaza umunyarwanda avuye muri mitarika agiye mu bugirwa igiti nibyo asaba niko bimeza ko nimo gatera urugo mfite amafoto ndayakwereka umunyarwanda ubukuye yarafite dushe na toilette mu nzu umukuye du toilette yabaga mu cyumba cyayo agiye kwinjira muri mu mushambure aciye kuri toilette amazi yabuze muri tigara amazi arabura busanzana n'amazi bwana n'amazi nabyo ugezemo inzu n'umunuko ubwo tuzaho dute nikorera nyakubaha mu byeyi wacu prezida dukunda turenganure udushyire heza ubuzima bwiza dufite isuku hariya ahantu ntabwo tuhashaka pe nubwo ndi kuhavuga ariko naho bamaye ntabwo bari habaye pe nubwo ndi kuhavuga bwose ariko nagezeho narahasuye gusa njye niteguye kubona wenda sheke y'agafaranga kanjye nkajya kubaka za kabo mfite akabanza ngo kakamonyi ateza burundi ariko ntabwo ari inzu nshyashya mu Nyarwanda kabeza kajya guturamo oya ntabwo ari inzu nshyashya mu Nyarwanda kandi bavuga ko ari umudugudu w'icyitekererezo mwiza abanyarwanda bagiye guturamo neza bakajya babona amajyambere abegereye ndagerageza ndaguha amafoto zirebe cyangwa nawe uzazisure urebe ukuntu umunyarwanda yabaho neza ajya kwinjira muri shambure iri kumwe na tuwarete nta gikuta kirimwe yari studio ufite abana barindwi muzarambura umukeka mukaryamaho ibibazo ubwo buzima niyo mbo simasha no kubitekereza inzu yanjye y'amatafari ahiye nakomeye mba mu makaro nta makaro ni sima parafu ni
Muvandi na gahinda gusa ariko ngenyeka umuyobozi mukuru wacu atabizi namara kubimenya bizasobanuka umubyeyi wacu naturenganure niwe turi gutabaza isaha kuko izindi nzego zose ministri shaka ni usanga uri kutujyana yaraza yahava bugacya basenye ndashaka ari we uturenganuranya ko wa perezida wa Repubulika kandi ari umuturanyi wanyu mbo kuba ari umuturanyi ashobora kuba wenda sinzi ntago wese urese buri wamujyana mu Musanze yaturayo wawe mu Musanze yaturayo wafata umuyobozi umwe twabwijeje kwa Murangwa Steven uwa arimo anambwira kujya Busanza akambwira ati Manuel iriya ni gahunda ya guverinoma hanye nkayumva koko gutwara mu mudugudu ariko ntago watuzara mu mudugudu meze kuriya inzimwe ndumva imiryango ba 12 hariya dufite famiye ndende ufite abana bacye afite abana batandatu umuryango umwe winjira ku murongo undi ku murongo fata aba bana biruka aho hantu gusa twabwishaka ko niba tujyana icyo gihe ntagaza bari gutura ubwo abana bazaba baryama ku manywa ababyeyi turyame ninjoro ariko ngo hari n'undi mutegetsi ayo babwiye kaboneka ngiye kaboneka naramubaje nyakubaha minister jewe aho bansenyeye cyari gipangu bitatu na saro na negisi na butike nacuruzagamo yanjye iyo negisi yabagamo mabukwe kandi banje ni samburete yo guturamo namubaza nyakubaha minister ko munje neye shamburete mfite mabukwe n'umudamu n'abana anambwira ngo ubwiyo nzu yawe ni hari gushyira hari uwo mubaratse nyakubaha minister azabana na nyirabukwe muri shamburete icyo yansubije ntabwo nakivugira kuri rayivoya ibyo yambwiye ntabwo wabibwira umunyarwanda ukeneye gutera imbere uko yansubije ndakwibuka ndanambabaje cyane ntabwo nabivuga ku ni nagahuma munwa mugani w'abandi ariko gusye twumva abaduhe uburenganzira ku mutungo wacu ku mutungo wacu nta nkunga leta yigize ijyaho nta nubwo twatsi imfashanyo twarapagashije nkanjye navuye iwacu papa wanjye mu munani mvayo nkugurishije ndakora mu mujyi wa Kigali biragenda ndagenda ngura ikibanza ndubaka retireba myaka 15 irashira nta kurumva kunzi yange bafata ibyemezo bakaza bakikubita hasi kuriya no bayikubise hasi baje kwikubita hasi byambaye ho ndabizi nibirebire ariko inore icyo yavuze iragikora icyo batwemereye nk'inore koko ntibagikore tubeho twishimye bateguye mana ibiganiro by'iminsi 10 turi ku murenge wa Remera matake yatubasha kwibuka haza abayobozi b'ingabo mu karere mu mujyi na polisi batuganiza inshuro nyinshi tukababwira ariko ko mushaka kudukura mu butaka bwacu bamwe muri twe umwanze kuri ibyangombwa by'ubutaka wa Murangwa Steven akatubwira ko icyangombwa ari igena gaciro twajya gushaka ibyangombwa mu karere ati cyangwa upfa kuba ufite gaciro zisaba bamwe nta byangombwa dufite by'ubutaka bamwe barabifite babitwima batubwira ko amagena gaciro azasimbura ibyangombwa by'ubutaka kandi bizisaha nta bibagihaye baradusenyeye wa muvandimwe ubwo umunyarwanda wese ubyumva aravuga yumva ko twakize ngo baduhaye amataje twayanze nta gara amataje wabona etaje ukayanga wowe wabona apartment byoshye ukayanga nuko tubona ahantu batujyana hadakwaye n'ubuzima bwacu ahubwo twifuza ko leta y'u Rwanda tuzi ko itabuza ubushobozi batubabariye baduhama tugezeho nawe dusaba imbabazi ku mitungo yacu twavunikiye n'imiryango yacu baduha amafaranga yacu nkavaha ya ikibanza afite cyananiye kucyubaka cyanzwe naniye nkagena nkayubaka nkayuzuza abana bakabaho neza ariko batabayeho bijujuje ubuyobozi bwacu bwiza nkubarije abana bari ba televiziyo bakabona batashye imidugudu myiza hari itandukanye atari ku papa ko wari warubatse inzu yacu kuki bayisenye wakoze iki nka burusobanuro abana buba ku muryango w'ejo hazaza be gutera abantu ikibazo ku mutima murakoze cyane nayo murakoze hari ikindi kibazo wumvaga kifuzo cyangwa inama wumvaga watanga kugira ngo tugane ku musozo ikintu gikomeye navuga ni uko numva bakubahiriza ibyo twasezeranye ati mu buhe buryo nubwo ziranze undi kuzivuga ubu bwazo nuko ku rupapuro nyifiteho kugira agaciro nakorewe nyifiteho numva ibintu biri kugira agaciro babyubahiriza bakama amafaranga cyangwa bakama niyo nzu nkabona aho nshyira abana kuko bari hanze ubu izi saha na kontara y'inzu mfite abandi barazisinyishijwe nje ndi mugira shiro byagenze gute kugira ngo utayisinya urabona baraje batubwira ngo mugiye kuvamo hano kontara nizirakorwa kontara tugiye kuzibategurira tuvamo baradusenyira twahangana n'ubuyobozi twumva ko igihugu kitutekereza ibyiza kitutekereza ibibi turabyumva turanabyemera nyuma baraje basenyira bagenzi bacu bava kontara nje banshira ku gipindi n'abagenzi banye ngo baraziduha biranye bataziduhaye na nisa na kontara nzo dufite turavuga ati wenda bagiye kuduha amafaranga
tugahura nabo mu nama ati mwebwe tugiye kubishyura amafaranga turyabuze inzu turazibuze igisigaye ni ukujya mu matongo yacu ariko nkatabaza umubyeyi wacu twese nyakuwa perezida wa Repubulika ni urebera abanyarwanda n'abari hanze y'igihugu baramukunda turashaka ko baduhingurane ibyacu aho kugira ngo ejo nzagende bitewe n'akababaro njye mu itongo aze bangirire nabi mu buzima bwanjye n'abana banjye numva bakadufashije hakiri kare ya dukomeza kuganira hari nk'ibintu tujya twumva wenda umuntu akanatekereza akavuga ati ariko bishobora no kuba n'intandaro wenda cyangwa se ariko nta n'umuntu akaba yabigenderaho hari abantu bavuga ngo hariya ngo muri kangondo ngo abantu ntibatoye neza ngo ntimwatoye neza abandi bati harimo abantu babopoza batavuga rumwe n'ubutegetsi benshi ofete ibyo ni ibintu abantu bavuga batera mu rwenya ariko nk'amakuru haduhaho y'ibyo bintu nawe ujye ubyumva babivuga wenda ngo uvuge uti ni nabyo koko wenda hari harimo abandi bantu mbo icyo nabivugaho ibyo kuvuga ngo nabo twatoye neza mbo ngenzi ko gutora ari ibanga ry'umuntu sinzi numva umuntu warebye ko natoye ngenzi ko natoye neza kuri koti y'abari nabo nziko batoye ariko uko imidugudu bajye bitondekanya nziko remera twatoye neza kandi ntabwo nabitsinda byo ngibyo igitora gutora kwa ryari ibanga ry'umuntu byo nabashaka kuduharabika hari akangondo twubahize kuko bya gahunda za leta dukunda igihugu cyacu dukunda ubuyobozi bwacu siko bwombo na buri bwo buturenganya tushyubakira amashuri nk'ari amashuri hari abantu bacu bigamo twaje musanzu kuyubaka dutanga amafaranga urumva ibyo byose nuko duharabika twebwe gahunda zose za leta turazubahiriza ibyo kuvuga ngo hari abantu barwanya ubutegetsi hoya ibyo ni ukubeshya n'abaduharabika n'abadushakira ibyaha dukunda igihugu cyacu dukunda umuyobozi wacu ntabwo twifuza ikintu cyadusubiza aho twavuye twifuza gutera imbere ntabwo nabitsinda ibyo ngibyo ni ukutubeshyira nabyo tunge nabyo nzi ahubwo kintu njyewe kincanga ubu ngubu mu mutima wanjye mbura numva kimata numva nabaza bankuriye cyangwa se inzego zinyumva ndashaka abansobanurire amategeko y'u Rwanda ari kiriya arasobanutse ese ndibaza amategeko y'u Rwanda ko nzi ko ngiyo nibeshye nkaryica hari ibihano mura nabyo ese leta yo yigisha amategeko yashyizeho iyo bigenda bite iki kintu ushaka nzagisobanura nyumve wenda nk'umudepite akinsobanurira kandi mfite ikibazo ubundi iki gihugu cyacu kirimo abadepite abadepite ko baza kwiyamamaza batubwira ko barera abaturage nkaba ndi kurara hanze n'umuryango wanjye dufite ibibazo aho abadepite ko twumva batatuvugira ni ukubera iki ariko sinabarenganya kuko namurumvishe baza rimwe baratubwira ngo tugomba kujyayo ni ukubera iki amategeko y'u Rwanda mu bitabo mu mapuro yasomye neza ari meze neza cyane njyewe zisaha aramuta ngonzi wene nkataha saa tatu zarenze ndajya imbere ya giriyaje ariko bo bagere ku nzu yanjye amategeko bayice ese bo amategeko kuki atubahizwa ni ukubera iki bagiye bubahiza amategeko bagiye aboneka mu bitabo ntabwo tukayubahiriza tukaba urugero rwiza murakoze cyane turagushimiye mbahaye ikaze inshuti bakunze mu mafuti bibona nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi turabashimira cyane kubera umusanzu mudutera bamwe rwose biranshimisha iyo mbonye hari nk'ikiganiro mukoze naho twakoze nako hanyuma mukagishyaringa mukagishyira ahantu hatandukanye biratuneza cyane biranaturyohera bigaragara ko turi kumwe kandi mu mugambi umwe wo kugira ngo abanyarwanda bagire ubuzima bwiza bagire amahoro n'umutekano turawufite ariko amahoro abenshi hari ubwo bavuga bati ntayo ndetse ukanasanga n'ibyishimo ni hafi ya ntabyo kuko turusha ibihugu bitatu ku isi yose mu buryo abaturage bishimye tunuvanga abaturage bacu ntabwo bishimye barababaye so rero dukora ibiganiro byo kugira ngo byibuze tureke abantu bashinzwe gukora ako kazi ko kugezaho abantu ibyishimo harimo kubaha iby'amategeko baba bagenera bakomeza kubikora neza kugira ngo iyo myanya tuyiveho kuko nta muntu inejeje ni nko kuba ufite umwana ukajya uhora umubona yageze amanota ya nyuma inyuma ye hari abana batatu ntekereza ko nta mubyeyi n'umwe ukurikiye ikiganiro byashimisha so rero mubifate muri kadere yo kumva ko igihugu cyacu natwe turi mu myanya mibi kandi y'ubuzima bwa muntu y'ubuzima umuntu akwiye kubabamo yishimye tuvuga ngo twateye imbere ariko reka dutere imbere no mu bitekerezo ahantu hose buri muntu wese enjoying cyangwa se aryoherwe n'ubwo ubutengamare nuko gutera imbere imbere ya kamera y'umuvu rero murahabona umumama tugiye kuganira wakwibwira abadukurikiye muri kano kanya murakoze nitwera Letitia aba nari ntuye Nyarutarama kagari ka Nyarutarama umurenge wa Remera karere ka Gasabo umujyi wa Kigali Letitia
tujye kuganira ariko birasa nkaho utagituye hariya muri karaka karere nako muri uriya murenge wa Remera akagari ka Nyarutarama yego hanyuma tubwire ukuntu bimeze ibintu byo kubimura bimeze bitese ntago wowe uri gufata ari amafaranga ngo batanga buri kwezi ku buryo yagufasha no gukomeza kugira ubuzima bwiza tubwire n'ukuntu ingurane yanyu bimeze kuko amategeko yo mu Rwanda yemerera umuntu kuba yakwimuka ahantu ariko mu nyungu rusange ariko akagira n'icyo ateganya mwe bimeze bite ko hari abo tuvuga ngo turaganira ariko ukabona ko batabyishimiye nawe ngira ngo urabyishimiye ndabona umeze neza itoto amatama tembi itoto murakoze nari ntuye hariya ariko hashize amezi 9 ntakihatuye ariko haracyitwa iwacu kuko haracyari ikibanza cyanjye ariko umutungo leta yarawangije ubu isa tuvugana nge ncumbitse ikinyinya ariko simpabarizwa kuko isani isaha nzana havanje n'ahandi hose ariko ubu nyine nge ndakitwa ko ntuye Nyarutarama kuko ariho nkirimo gukurikirana ibyanjye byangijwe na leta hanyuma bamaje kubyangiza se bababwiye iki nta kintu bababwira nari nakomoje no kunkunga batanga ibihumbi 30 bagiye bagenera abantu bavuye muri ra mitungo mwe ntabyo babaha oya twe ntayo baduha ko bababwira ngo iki twahavuye mu kwezi kwa 12 meya Rwamurango yadukoresheje inama ku itariki 14 z'ukwezi kwa 12 hari mu mugoroba saa 12 gutyo adukoresha inama yahuti atubwira ko bagiye gusenya ariko ko bazajya duha amafaranga 30,000 niyo twumvikanye buri kwezi kugeza igihe tuzabonera ingurane ikwiye yo mu busanza nk'uko amategeko nk'uko amabaruwa bari baraduhaye yabiteganyaga ko twayitwara bariwe n'ubundi n'akarere nyuma yaho rero baduha amafaranga y'amezi 2 mu kwezi kwa 12 ubwo batwishyuye kwa 12 no kwa mbere duhabwa andi mu kwa kabiri no mu kwa gatatu kuvugo barahagaze amafaranga andi baduhaye nayo ejo bundi ntituzi n'imbara y'ukwezi kwa kanga ni kuvuga ngo ubizi saha tuvugana baturimo amezi 5 batwambuye ariko mboneraho no kubabwira umunyarwanda wishimye abatuje ariko yababaye byanze bikunze akora ikintu kitari seriye nari ndimo mbivuganaho n'abandi bagenzi banyu ibi bintu umuntu akavuga ati ntibiteye impungenge amazu babemereye gusanza bakazayimurira imageragere kuko mamaje kubona ko hari ubu buryo iki kibazo cyagiye gisa nkaho kizamura umujinya w'abantu ku buryo ugeze kukigera abantu badashobora no gukontorora si yaba ari aho bigeze niko bimeze kuko nk'uko ejo bundi mwabyumvishe ibintu byabereye hariya mu busanza byabaye ibintu bibi cyane kandi mwumvishe ko abenshi muri bagenzi bacu batangiye kuba ko bagiye kwishakira serikeye ubwo rero mu by'ukuri ntago byumvikana kugira ngo dukomeze duhangane na leta ari akagombye kutureberera tuzagenda n'imijinya yacu nabo nibabona ibyo dukoze bidakwiye mu gihugu cy'amahoro nk'iki nabo baza n'imijinya urumva umujinya ntagukemurwa n'uwundi mu by'ukuri bakemura ikibazo bitari byaba bibi kuko ibi bintu birakaze ni ibintu bitumvikana imageragere twiteguye kujyayo ni rusoro twiteguye kujyayo nubundi umuntu abintwari kuko yagiye ku rugamba hanyuma ubusanzwe usibye ari amafaranga muvuga mutabonye bana basezanyije kuri 28 ingurane zo mwarazibonye cyangwa mwarazisezeranyijwe n'igihe muzazibonera cyangwa mwe munyuzwe n'uko bagiye kubajyana hariya nabyo byose bitugarukireho bitubwire ingurane ntayo baduhaye n'amasezerano abandi basinye twibundi twasenyewe hariho meya Rwamurango aba kabiri basenye n'uyu meya umwari Pauline ariko ubwo hagati yabo nge ntago nibaza bose nibameya sinibaza impamvu meya umwe cyakoze undaza akagihindura bigeze naho uyu meya uri hatubwira ngo nago atuze tukibaza nimba twarasenyewe na Rwamurango ari meya hakaza meya wundi kandi twese dufite amasezerano y'akarere uyu meya uriho umwari Pauline agahindukira gahabanda amakontra twe ntayo dufite kuko arimo araduhindurangiza agashaka kudutandukanya na babandi kandi twese twarahawe kimwe amabaruwa y'akarere tukanasenyerwa kimwe kandi twese twarabariwe ubundi murashaka iki murifuza iki ni amafaranga mushaka y'ejo ubundi kuri 28 cyangwa murashaka mufite n'ikindi kintu musaba leta murakoze ubundi ari amafaranga twayagenerwaga mu gihe ingurane itari yaboneka ari ku kigaragara cyo nayo barayatwimye ntago ushobora kubera umuntu mu nzu ngo umara amezi angana kuriya
abenshi bajya gushaka n'inzu bakumva ngo n'umuntu anyarutarama kumva ko twabaye inkingegera, bakumva ko turi ingegera tudafite tutazabona n'ubwishyu bwo kwishyura. Mu by'ukuri twebwe bibaye ngombwa igihe yamaze atari yaboneka, nk'uko amasezerano twagiranye na Rwamurango yavugaga ko bazatwishyura ubukode kugeza igihe amaze azabonekera cyangwa yangurane izaba yemeranyijwe. Iyo amafaranga twe ntayo badatwe, niba banzade y'amafaranga ayo ngayo y'ubukode, hanyuma ibindi birangire nimba ari ayo mazu bazatugena nubwo tutanayemera. Ntabwo umunyarwanda ari uwo gutura muri shamburete, shamburete itafite na metero kare eshatu ngire ngo n'akantu kangana urwara, kandi ngire ngo imibare minini hafi ya twese ni shamburete batubarishye. None umuntu aribaza ahangaha kuba muvuga muti ntabwo tuzajya muri shamburete, kandi nanone mu bigaragara leta ntabwo ifite amafaranga yo kubishyura. Urugero mbishingira kuki? Ku kuba yarananiwe no kubaha amafaranga yo gukodesha ibihumbi 30 mu buryo buhoraho kandi kugishya. Muratekereza leta ifite amafaranga cyangwa ubushobozi bwayo nubwo kubashyira muri shamburete? Murakoze. Ngire ngo nabo nk'uko babaze, wenda ntago twebabwira kuko imitungo yacu ntawo tugifite, barayangije barayishenye dusenyerwa na leta. Nta kiza kigize kidusenyera, nta n'umuturage wadusenye ni leta yadusenyeye. Mu by'ukuri nabo bazaba perereze cyangwa wenda nabo bazamenye, nta muturage mubo basenya rutuye muri shambureti. Yewe habe n'icyumba na saro, njye nari mfite inzu y'ibyumba bine na saro, ifite igikoni, ifite amanexi, ifite igipangu, nta kintu na kimwe nifuzaga. Ariko isa harimo barangenera shamburete. None nimba narabaga mu nzu y'ibyumba bine na saro, bakaba bagiye kumpa shamburete itangana na saro nari mfite, murambwira ko iyo nzu nzayishyiramo umuryango wanjye gute? Twabajije icyo kibazo, barangije baratubwira, babaza ikibazo ngo none se umugore mu ababyeyi bazararana gute n'abana? Baravuga ngo bazajye baryama bamwe ku manywa abandi baryame nijoro. Ariko ibyo barabivuze koko? Abo bayobozi ibintu batubwiye ni ibintu biteye agahinda. Baba bishingikirije iki se? Buriya bafite ikirimo icyo bari bishingikirije twe ntacyo tuzi. Hari n'uwatubwiye yuko ngo umugore n'umugabo bazajya bajya mu gihuru. Nuko bo mu gihuru nta bintu byo kuvuga ngo baradusaba imbabazi, njye mbona ari nk'ibintu by'ingufu. Kuko ni inama zakoreshwaga twabaga turinzwe, kwibaza umutungo w'umuntu ko ari ntavogerwa, ni gute ujya kurindwa hejuru y'ibya imbundi kuri hejuru? No mu kudusenyera twasenyeye duhagarikiwe n'imbunda. Njye namaze iminsi itatu ndara mu matongo, narabuze aho njya, baransenye ibintu byanjye babisenyeye aho ngaho bikiri mu nzu, mara iminsi itatu ntafite aho kuba, umwana wanjye ahava arwaye malariya kubera ibyo bintu badukoreye. Ese ko batatugiriye impuhwe bazi ko turi Abanyarwanda, umunyamahanga ko aturukanze akamwakirana yombi, bamucumbikira kamushyira mu mahoteli meza yiyubashye, bakamuha buri kimwe cyose, harabura iki kugira ngo umunyarwanda yubahirwe mu gihugu cye? Birumvikana iki kibazo ni ikibazo kigoye, kandi no kucyumva hari n'ababyumva kumva ni nka filimi abantu bari gukina, so kirakomeye cyane. Hari ngira ngo ariko hari igisubizo mubona cyakorwa kugira ngo abantu bongere basubirane bishime, ni nk'ikihe? Njye nta n'ikintu bazankorera ngo nishime. Mu buzima bwanjye sinteze kuzishima bitewe n'ibyo bankoreye. Baransenyeye, ariko nasabye Imana ko batansenyera ndeba. Ntago bari kunsenyera ndeba, ariko nasize nyine bagiye gutangira gusenya, ndagenda nagarutse nsanga biri hasi ari mu matongo. Ntago tukifuza Rwanda rw'amatongo. Batubabarire rwose, niyo bampa inzu tureke, niyo shamburete, niyo nazagura indi cyangwa iki, ntago nzishimira inzu nk'iyo nari mfite. Mu buzima ntibizabaho n'umunsi n'umwe. Wenda nzapfa kujyaho kugira umwana wanjye azitwe ko wenda afite icyasimbuye hari iwabo. Ariko zirasinze bagenera umunyarwanda. None iki kibazo cyararambiranye kugikemura ku buryo bigaragara ko hari n'ibintu abantu bijijisha muri politike, bagakora ikintu kugira ngo bazagikemure, hanyuma bavuge bati mugende muvuga muti leta n'umubyeyi yaradufashije, dore yadusubije mu mazu. Ntabwo ubu ngubu muzabikora se? Mbo murabona namwe umuntu yakugiriye nabi nyuma akagusaba imbabazi, cyangwa nimba akwangirije nyuma akagushumbusha, uramubabarira? Natwe niba dushumbusha ariko bataduha ishamburete tuzabashimira. Ariko igihe ikibazo kikimeze gutya ntacyo twashimira. Uzashimira uturi murangara. Abana bacu uribaza umwana akakubwira atari kuribuka handi twabaga,
nge sinshona ukandagira mu itongo ryanje kuko ngerayo nkababara kuko kuba wari ufite iwa wagera ugasanga bahinzemo imboga harahawe mu rugo kaburi muragenda ukodesha ntago ari ibintu byumvikana kuba umuntu ukundo ndi yaba yayimukorera nubadukore birababashe habayeho kurangara habayeho ubugome habaye iki nge mbona harabayeho kurangara ariko tukibaza ubwo burangazi bwave kuko tujya kubarirwa twarabariwe ndumva leta yarohereje abaza kutubarira mu majyana gaciro twahawe n'amabaro twahawe inzego zose zasinyeho bose basinyaho ariko kugera isaha buze umuntu umukemura ikibazo none se uwo mushoramari yarishoye ntago ari leta yamwohereje ese umushoramari yaje kubarira abaturage nta mafaranga yishyuye leta ese umushoramari nimbaje kukubarira akabara ngo uyu muntu afite inzu imeze gutya na gutya inzugi zabo ni ibiti baratubwira ngo dusenye nyakatsi bareza akadushyira muri nyakatsi zimeze kuriya ziriya ni inzu noneho ari nkabo umuntu afasha akabajyana ngo bajye kubamo bo babamo ni abanyarwanda bagenzi bacu ariko nabo ntibashobora kugenda ngo bature muri ayo mazu bitewe n'uko ameze kandi cya mbere cyo ni amasezerano ibyo barimo kutubwira ngo twari turi mu bishanga niberekana handitse ko cyari igishanga twebwe batubwiraga ko hari ahantu nta gishanga gihari ariko kugera iyi saha bo batangiye kujya bavuga ngo ni igishanga ngo ni amanegeko ibi kintu bibutse ko cyari igishanga nyuma y'imyaka itatu se babarase kuki batabonaga ko ari igishanga ya reka tugushimire cyane kandi wakoze kuba waje kutuganiriza murakoze namwe hanyuma wenda dusoza ni iyihe somo banyarwanda bakora muri iki kibazo cya kangondo ya mbere n'iya kabiri aho bakunze kwita abanyanya kuvuga ngo ni banyahe nge ntekereza wenda nasanze iryo zina rihari kimwe nuko hari mu rw'impyisi mu rw'intare ahantu hose bahita izina bitewe nuko bahasanze natwe twahaje ari igihuru ariko murabona ko ari umujyi uri murifuzwa n'igihugu cyose ariko umunyarwanda wese aho ari amenye ko ibibaye kuri kangondo ya kabiri nawe bizamugeraho kuko burangwe inkoni ikubise mukiye wirenza uyirenza urugo nimba bimbayeho uyu munsi nabejo bizababaho gusa uwo nkunda ntago namwifuriza guhura n'akaga nk'ako twahuye nako murakoze cyane turabashimiye murakoze namwe nongeye kubashimira nshuti bakunze umavu tv online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu munsi mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye kandi rwose turabashimira cyane tubikuye ku mutima muri inshuti z'akadasohoka nk'uko duhora tubisubiramo nta buryarya dufite kuko tuzi neza agaciro kanyu n'uburyo mutugaragariza ko mudukunda kandi abenshi murana bitugaragariza mukora subscribe hari abadukunda n'ubundi ariko batarayikora bamwe bavuga batari ko turakora subscribe se gute ariko ufungura email yawe yifunguyemo ukanda iryo jambo ry'umutugo ricyaka burya utaraduha subscribe ndetse hari n'ahandi handitse ngo all bisaba ko uhita uhakora kugira ngo ako kazogera kagaragare ko gafunguye kugira ngo uzajye ubona ikiganiro cyangwa se notification buruko dukoze ikiganiro ako kanya bitagusabye kwirirwa utakaza amayinite yawe ujya kuri searching cyangwa se gushakisha umubavu ni byiza rero kubikora kuko bigabanya uburyo bw'amamega ukoresha mu buryo bwo kugira ngo nawe ujye ubona umusaruro amamega yawe yakoresha icyo ugomba gukora hari igihe ukireba ikiganiro kikarangira wenda utageze bitewe n'izo nzira wagiye unyuramo zigoranye nk'uko rero muri kubibona kuri kamera mu mavu TV online turi kumwe n'umutumirwa tugira ngo tuganire watangiye wibwira abadukurikiye muri kano kanya murakoze nitwa Ngene Vestina nkaba ntuye mu kagari ka Nyarutarama hahoze hitwa muri kangondo ya kabiri n'ubu ngo niho ugituye baradusenye dusa nk'aho twimuka tujya hirya ubu turi aho bita muri kibira hanyuma kadu tuganire hari ingaruka byabagezeho se mwe ko numva mwanigumiye hafi ingaruka yo ni nyinshi ingaruka ni nyinshi twashishikarijwe kwimuka twimuka ariko babanje kubicisha mu kutubarira baratubariye abenshi twanyuzwe n'amafaranga bari batubariye mu mpapuro harimo uburyo badusobanuriraga uburyo umuntu yimuka bitewe n'ubwumvikane bw'uwimura n'uwimurwa nuko ubwo rero buri wese yishimiye uburyo yabonyemo amafaranga hari n'abatarayishimiye twaje gutungurwa n'uko badusenyeye ya mafaranga tutayabonye mu mpapuro harimo no kugura mu ngurano z'amazu harimo n'abari bayemeye
nta ngufu zibayeho ku bushake bwabo twese twatunguwe no gusenyerwa ari uwemeye yanze atayibonye ari uwemeye y'amafaranga nawe atayabonye twese birangira tunyanyagiye mu by'ukuri wenda nge nagize amahirwe yo kuba narabonye aho nikinga hafi yaho nari ntuye abenshi ni abanyanyagiye bagiye kure bahura n'ubuzima bubi neno n'icyaduteye imbogamizi ibaze kwimuka bigutunguye korona hisi iteramo kumenyerana n'abaturage baho warutuye mbese twahuye n'ubuzima tutazigera twibagirwa tutazibagirwa pe ingaruka zo ni nyinshi twahuye nazo buri wese afite uko yabibonye uti twahuye n'ubuzima tutazigera twibagirwa mwubwite iki se tubwita nk'akarengane nonese iyo ubona umuntu aza akagukura mu nzu ari wimenyere ahantu ari wimenyereye kandi yarabanje gukwereka amamiliyoni mu mpapuro ugapanga imishinga uti ngiye ku mushinga uyu n'uyu bikarangira bagusenyeye burundu burundu ukajya gukodeshanya abana batanu utegeze ukodeshanya mu buzima bugoye urumva atarimo akarengane hari abajya babiteramo nk'urwenya bakavuga batari ko bari abaturage ba Kangondo batoye nabi ubundi mwatoye neza yakoze byo wenda mwaba mwaranatoye ko gutora ari ibanga ubundi umuntu yagakwiye kuba binamugiraho ingaruka okay ni urwenya abantu batera ariko wenda namwe hari uko mujya mubiganiraho cyangwa se natubwira uti twatoye gutyo uko tubyumva mu by'ukuri twatoye neza pe muri u Rwanda rwacu turarwishimiye ariko ibyatubayeho byatumye twibaza nimba turi abanyarwanda cyangwa nimba turi agace gacitse ku Rwanda biraducanga biratuyobera iyo twumvishe ngo abanyamahanga baje barabakira babitayeho bagafata agace kitwa Kanyarutarama ibyo bagakoreye n'agahoma munwa mbese ntiwabyumva ibaze naho wakubwira ngo sohoka mu nzu neza neza ntaho akohereje nta naho gutumye nta n'ikintu namba pe mu by'ukuri ubwo buzima wari wowe wabwumva kugeza ubwo nayo batubwiye bati ni mugende amafaranga tuzajya tubakodeshereza mu gihe tutarabona aho kubatuza ibyo twarabyumvisha ariko twatunguwe no kugira ngo tumara amezi atanu leta itaraduha ay'ubukode ni ukuvuga ngo abenshi baraye ingange mu buzima bwabo utarigeze bubabaho mbese nibyo nkubwiye ni buri wese afite akababaro ku mutima we k'ibyo yahuriyemo nabyo ni ukuvuga ngo muri ba bandi banyanyagiye hirya no hino nkubwira bafashe twa dufaranga babahaye batutu ntacyo twatumarira muri Kigali reka twigire mu byaro bageze mu byaro bahura n'ubuzima bubi y'amafaranga ubwo urumva yabaviriyemo tike yatike byahwaniyemo birangira uko ahantu wimukiye hashyashya nta muntu wo kukwitaho nta n'uwo kukumva ubwo ukubwiye ati nsohokera mu nzu nta n'uwo wajya kubwira ngo burya nari mfite inzu ngo nanjye baransenyeye ibyo ntababyitayeho abenshi baraye ingange kugeza na n'uyu munsi na n'uyu munsi hari abagifite kuba muri ubwo buzima kugeza ubwo twageze aho duti basi nibaduhe n'amashuri abafite ikibazo babone naho baba bikinze na n'iyi saha ikibazo cyacyarimo kinini kugeza ubwo twumva ko kariya gace ka Ngondo ya kabiri twumva ko tutakiri n'abanyarwanda twibaza nimba n'iki kintu nimba uwo mubyeyi wacu twamutoye tumukunze twumva ko aje kudukemurira byinshi kandi koko iki kibazo kitaratugeraho twumva ko dufite abayobozi beza dufite igihugu cyiza ariko ubu buri wese bitewe na kiriya kibazo ubuyobozi twumva nta n'ikintu hari bukidutekerezaho kugeza hari n'abihebye bumva hari ko n'ubuyobozi butakibaho kuko yubona meya w'akarere akubwira ati ibyo simbizi ubumurenge gitifu umurenge akagubwira ngo ibyo simbizi wibaza icyo kibazo cyamenya nde bikanakuyobera hagati aho ngaho ubwo bwose sinzi ukuntu umuturage azasubira mu byishimo yari afite hagati aho ngaho umuntu aribaza izo ngaruka zose byagiye bibagiraho n'ibiki byose mubona ari iki cyakorwa kugira ngo mwongere mutekane musubire mu mwanya mwiza wo kumva ko muri abaturage nk'abandi bose nk'abanyagihugu ese mwiteguye kubabarira leta so icyo kirumvikana leta yo mu by'ukuri wenda buri wese akurura yishyira buri wese afite uko abyumva ukurikije umutungo twari dufite n'akababaro twahuye nako
Njye ku bwanjye numva bampa amafaranga bari bambariye ku mpapuro. Ayo mafaranga numva rero yakongera akanyubaka nkasubirana umutekano nari mfite, nkumva ko na leta koko hari kidutekerezaho. Naho igihe cyose n'ubundi bazadushyira muri ziranzu zo mu busanza batubwira, nta gihe agahinda katazatwica. Nimba nari barambariye bakambarira miliyoni 18 kugeza kuri no sanka abandi kwibona mu nzu ya Shamburete, mfite abana batatu n'umukozi. Mu rugo rwawe rwaramenyeye kugendwa, dufite famiye zidusura. Ibyo bintu byose igihe uzaba uri muri iyo Shamburete nta gihe utazaba mu bwigunge. Kabone yuko ibi wenda iyo biza no kwihuta ntibirambirane nk'uko byarambiranye, wenda ntiduhure n'ibibazo nk'ibyo turi guhura nabyo, wenda twari kubyakira bitatugoye. Ariko uyu mitima yacu ubu yararangiye, ntago nzi ikintu cyatuma leta tuyibabarira tutabonye ari amafaranga dusubira kwiyubaka. Ntago byatworohera aho tuzicara hose mu busanza, nubwo bahaduha icyo gikomere ntago tuzagikira. Mufite ibikomere bikenewe gukandishwa imibereho myiza mwifuza, muri mwifuza muvuga muti amafaranga yacu niba yaduhe tuyakoresha icyo dushaka, niko mutekereza? Niko tubitekereza, ni nacyo kintu wenda kizadukemurira ibikomere dufite. Kuko nahariya mu busanza naho ni ukujya mu bwigunge, nta byishimo biriyo. Kabone ko n'ubundi kujya ari ku ngufu, ni ku ngufu, ni nk'uko n'ubundi twasenyewe ku ngufu no mu busanza aho rero kujyaho ni ku ngufu, ntabwo bizigera bitwubaka. Icyaba cyiza ni uko baduha amafaranga twabariwe, nibwo twakumva ko leta ari ikidutekerezaho cy'iterambere ry'aho tuzagera. Hari bamwe mu bo tuganira bakatubwira batariko n'abana bacu, abo twari dufite abakobwa bakuze babaye indaya, abasore ubu tuzi iyo barara, abandi bataye iwabo. Nawe urabyumva cyangwa uranabize? Ibyo ni ukuri. Nk'ubu hari umuturanyi duturanye bari bafite abana, twimutse bafite abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Babanye neza, ari urugo rumeze neza pe. Ariko kugeza kuri iyi saha umugore yabonye binaniranye arigendera, asiga umugabo, yamusigiye uruhinja baramaze kubyarana rw'amezi atatu. Ubu ni ukuvuga ngo uwo mugabo asigaranye abana, umukuru afite imyaka 7, undi afite imyaka 4, undi afite amezi 3. Urumva ku gahinda uwo mubyeyi afite, yatewe no kuba baratunyanyagije kandi ari mu icumbi, kagahinja ntafite uwazagasigira ngo ajye gushaka akazi. Urumva nk'uwo muntu ntago azigera yibagirwa ibyamubayeho. Ubu ngubu ntazaho umudamu wari. Ubwo wabona n'umudamu yarajyanywe no kubabona bimurenze. Noneho natwe twese kandi nuko hose ubu nimba nk'iyo nzu bansenyeye nari nyamazemo imyaka 13 nayigiyemo ntarabyara, mpabyarira gatatu. Ubu izi saha ndi mu bukode n'abana batatu, sinigeze nkodesha. Twaririye turimara udufaranga ubonye twose dushyira ku nzu, uti niteze imbere mba ahantu hazima heza hasukuye, ntuzansanga zansanga ahantu hakeye. Ngahibaza ubwo buzima, abana baribaza bati mama ya nzu yacu, kumva ni ibintu batazigera bibagirwa. Ariko ibyo nkubwira nk'uko baduhaye ayo mafaranga, hari nubwo twabona ahantu heza cyane abana bazishimira bakazibagirwa hahandi twari turi. Bitewe n'uko babonye inzu nziza, bitewe n'uko babonye aho bakinira heza, bitewe n'uko babonye mbese ahantu turi hari sekirite nk'iyo twabagamo. Kugeza iyi saha iyo babonye nyir'inzu aje kudondanga, nimunyishyure, twahangayitse, turi hirya no hino, abana ikibazo nabo baragifite bikomeye. Kugira ngo ibyishimo byacu bizagaruke, wenda dusubire muri mudu yo kumva ko dufite ubuyobozi budutekerezaho, nuko bwaduhariye amafaranga, kubera ko igihe gishize ni kinini pe. Ntago nzi ko busanza yazigera duhoza amarira twarize. Urakoze cyane, turagushimiye.